Mana data wa twese, Mana ikiranuka, Mana y'ibyiringiro bizima kandi bidakoze isoni, Imana twizeye kandi kwizera kwacu nibwo buzima tudashidikanyaho ko ibyo dukorera ari inzira y'ibyishimo byacu n'ibyiringiro byacu n'ubuzima bwacu no kubaho kwacu. Haleluya. Mana data wa twese, turi imbere yawe, ibiremwa byawe, abo wakunze, abo wagiriye icyizere ukaduhereza umwana wa Yesu Kristo ngo atubere igitambo, impongano y'ibyaha byacu. Natwe waturebeye mu kidendezi cyayo mu maraso ya Yesu Kristo, atubera umwami n'umukiza wo gucungura ubugingo bwacu. Iki gitondo rero data, reka twumve ubuzima, twumve amahoro agenda muri twe, kandi tugushimira ibyo ukora, ibyo uzakora, ibyo wakoze, ibyo byose reka ayo mashimwe tuyazamurira imbere y'ubwiza bwawe, bikubera umubavu guhumurira neza twebwe ubwoko bwawe, twebwe wowe waronse mu bisiza by'amaraso ayo Yesu yamenye ku musaraba i Golgotha. Ayo data niyo yaducunguye, ayo niyo yatwegereje ubuzima bwawe, ayo niyo yaduhinduye kuba abana b'Imana. Natwe turishimye Mana, natwe turanezerewe, natwe dufite data icyo tuvuga, dufite ijambo turiheshejwe n'urukundo wadukunze, ubwo watwohererezaga uwo mwana nawe akabikunda data, akaza ufite ubushake n'ishyaka byo kutwegereza ubuzima bwawe Mana. Reka iki gitondo rero natwe twinjire mu buzima bwo kuramira mu rukundo rwawe Mana. Ayo haleluya, ibiremwa byawe reka twinjire ubuzima bwo kurama mu mbabazi zawe. Reka imbabazi zawe data zidutwikire, zigumane natwe. Haleluya. Abasore n'abakobwa binjire muri izo mbabazi zo kuramira mu buntu bwawe. Ubarinde ikibi, ubarinde ibibahungabanya, ubarinde amarari y'iby'isi, ubarinde urugomo, ubarinde data impande zose, habeho uburinzi bwawe. Nuko urinde ubukumi bwabo, urinde ubusore bwabo, kugira ngo data Uwiteka Nyiringabo, icyubahiro cy'ubuzima bwabo kitaba ikimburamumaro. Uri Imana yera, uri Imana ikiranuka. Reka n'ubuzima bwacu data, haleluya, ubwambika imbaraga zo gukiranuka, uzambika ubuzima. Reka abagabo data n'abagore, ababyeyi, abapapa, reka binjire muri ubwo buzima bwo kuramira mu mbabazi zawe. Haleluya. Ingo zongere kubakika, dore hanze habiragwiriye ko ingo ziri gusenyuka. Satani arashaka kubangamira igitekerezo cyawe Mana, ariko imbabazi zawe ziratangaje. Reka Uwiteka Nyiringabo umanura abamarayika bambaye batwaye inkota ityaye amugi yose, abasenye barimbure imbaraga z'umubi, imbaraga z'ubugome mu izina rya Yesu. Nuko Uwiteka Nyiringabo, ingo zongere kubakika, zongere kugira ubuzima, zongere kubaho. Uwiteka Nyiringabo, reka abarira baruhuke, reka abarira bahozwe, reka abarira data ubahanagura amarira ku maso. Ukuri Imana ishoboye, kuri Imana ikomeye, kuri Imana ikora bigakunda, kuri Imana nyamana. Reka Uwiteka Nyiringabo, ubuzima bwawe nibutwegera, ibintu bihinduke, imbaraga z'umwijima zihunge mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana ishoboye byose, nta kikunanira Mana. Natwe iki gitondo turegamiye, twizeye, turishingikirije ku buzima bwawe Mana, ku mbabazi zawe, ku rukundo rwawe, kugira ngo biturengere, bituramize amaboko. Uwiteka Nyiringabo, reka twumve ubuzima bugarutse, twongere guhumeka neza, twongere kumva impumeko nzima mu izina rya Yesu. Uwiteka Nyiringabo, tube hafi kuko ushoboye byose, tubere Imana, tukubere abana,
kubera abana bawe umutungo wawe bwite ukora bitwemereye, uzatuba hafi, uzatugarura, uzaturengera. Uwiteka Nyiringabo, reka Uwiteka Nyiringabo tugaruke mu rwuri, twongere turishe ubwatsi butoshye. Haleluya, haleluya. Reka abasore n'inkumi basubire mu rwuri, bongere barishe ubwatsi butoshye, bamire ikinyabupfura. Reka banyungute ikinyabupfura. Haleluya. Umuco wongere ugaruke, umuco ugaruke muri bo mu izina rya Yesu. Reka kwihangana, kunesha kongere kugaruke mu rubyiruko mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima zihunge, ubumenyi bugaruke, ubwenge n'ubuhanga bugaruke. Uwiteka Nyiringabo, mu bubatsi ngo reka kwihangana kugaruke, kunesha kugaruke, utsinda ikibi, tsinda imbaraga z'ubugome bwa Satani n'ubucakura bwose mu izina rya Yesu. Reka ubwo bwongere buhunge, imbaraga z'umwijima zizana ubwo bucakura reka zihunge mu izina rya Yesu. Reka Uwiteka Nyiringabo ugumane natwe, uturengere, utubere Imana, natwe tuba abana bawe. Urashoboye Imana, uzi kurengera, uzi kurinda. Haleluya. Uzi kurinda abakwishingikirijeho, abashaka kubana n'ubuzima bwawe, abafite ubwo bushake, abafite data icyo cyerekezo, abafite iyo ntumbero. Uje umanuka ukabana nabo, ukabarengera, ukababera umubyeyi, ukababera Imana. Iyo data baciye umugozi wo kwitandukanya n'ikibi, haleluya, nawe ujya wegera, uko waravuze tuzotera intambwe imwe, tere 99 udusanga. Ibyo data mu ijambo ryawe, mu gukiranuka kwawe, ujye ubishobora Mana. Urabishoboye kuko urashoboye. Tuzi kurengera, uzi kurinda Mana. Haleluya. Ukwiriye amashimwe. Niyo mpamvu duhagurukije umwanya w'iri sengesho ngo natwe data utube hafi, uturengere, utubere Imana, natwe tuba abana bawe. Data wa twese uri mu ijuru, uko niko wavuze mu ijambo ryawe ngo manuwe no kumva ubwoko bwanjye burira butaka. Data, uko niko wivugiye n'ijambo ryawe. Haleluya. Kandi nta kindi kiduhesha kuba ubwoko bwawe, ni imbaraga z'amaraso ya Yesu. Gukiranuka kwawe, ukunda umwana w'umuntu. Wabonaga data ku buzima burangiye, uravuga uti nongeye kumva umuborogo, nongeye kumva umwana w'umuntu. Data, umugarukaho, ongera utugarukeho data. Papa mwiza, haleluya, tugarukeho, reka utugarukeho, reka ugaruke ku Banyarwanda, reka ugaruke ku batuye isi, ugaruke data ku gihugu cya Isiraheli. Data, ugaruke ku bwoko bwawe, wongere data ugaruke ku bwoko bwawe, ugarukeho Mana. Rindi isezerano data, cogoza ubucakura bwa Satani. Data, cogoza ubucakura bwo kwishyira hejuru kw'ibihugu. Data wa twese uri mu ijuru, nugaruka ku bwoko bwawe, urinde abakuru b'ibihugu kwishyira hejuru, uteze intambara mu isi, uteze amakimbirane. Data wa twese uri mu ijuru, reka ugaruke ku bwoko bwawe. Tsinda ubucakura, kuko niwe ushoboye gutsinda Mana. Data wa twese uri mu ijuru, kuko ushoboye byose. Natwe byose turabikubwiye. Dore intambara mu isi zibaye nyinshi, amakimbirane abaye menshi, ariko kuko ushoboye Uwiteka Nyiringabo, ngo aho abagabo barwaniye, ngo Uwiteka Nyiringabo ubwoko bwawe burahangirikira. Ese Uwiteka Nyiringabo, ni igiki cyakorwa ngo ibi bisobanuke? Uwiteka Nyiringabo, icyo abantu bapfa, Data Nyiringabo, basanga ari cyo bapfana, bakeneye ubuzima bw'Imana.
kugira ngo bukorere hagati muri bo. Data, bisobanukirwe, abantu biyubake, abantu baharanire kwiyubaka, bahanire ubuzima bw'iterambere, barwanye ubuzima bw'amakimbirane mu izina rya Yesu. Uzi kurinda, uko niko wabwiye Gideyoni, nzakurinda, nzagendana nawe. Aragenda arakubita arashwanyaguza. Uko rero ni ku Uwiteka Nyiringabo, iyo abantu banze kwirinda amakimbirane, uko niko Uwiteka Nyiringabo wiyegereza abarengana, wiyegereza ubwoko bwawe, wiyegereza Uwiteka Nyiringabo bamenyanye nawe, nuko ukabagabiza abanzi babo, ukabagabiza ababarwanya, ukabagabiza ababarenganya. Uko niko warengeye Dawidi, uko niko wagiye urwanira ubwoko bwawe, abiyegereza ubuzima bwawe, abarengana ukabarenganura. Data wa twese, iki gitondo ntikizongera kwibagirana, ntikizongera kwibukwa Uwiteka Nyiringabo, ariko tuzakigiramo amateka. Uko niko kitazibagirana, kizibukwa mu mateka ariko ntikizagaruka. Uko rero niko tuzamuhera isengesho kugira ngo rikubere umubavu guhumura neza. Turabigusabye Mana, turengera utube hafi Mana, ku urukundo rwawe ruhoraho Mana, ruhoraho ku bwoko bwawe Mana. Haleluya. Turagushimira iki gitondo, turaguhimbaje mu izina rya Yesu. Uwiteka Nyiringabo, dore Uwiteka Nyiringabo tuzamutse umusozi w'iruhanya, ariko twibutse ko iminsi yose wagendanye natwe Mana. Waraturengeye, waturamije ukuboko kwawe Mana. Waraturengeye, twarakubonye cya gihe. Izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuse, ingoma yawe niyubahwe, ingoma yawe niyogere Mana. Haleluya. Icyubahiro cyawe kiganza ibihe byose. Uko niko wavuganye n'ubwoko bwawe. Haleluya. Umanukanye imbabazi nyinshi. Urengeye abarira, uje kubahoza amarira. Data, ku maso urabumukije, urabarengeye, ubaramije ukuboko kwawe Mana Data. Turamije ukuboko kwawe, turamije amaboko yawe. Haleluya. Turamije amaboko yawe kuko uri umurengezi mwiza, uri umutabazi utabura kuboneka mu byaha. Ridezevo my cleanezevo totime. Uri Imana ishoboye byose, kandi umurengezi, umunyembabazi nyinshi zitarondoreka. Witwa Uwiteka Nyiringabo, iki gitondo kitazongera kubaho no kubika ukundi. Data, uturamize amaboko yawe, turamize imbabazi zawe, tube hafi, twegerane n'ubuntu bwawe n'ubuzima bwawe. Natwe tukwegereje imitima yacu. Haleluya. Tukwegereje imitima yacu Mana, kuko twizeye imbabazi zawe, twizeye ubuntu bwawe butangaje Mana. Ndamishe amaboko yawe, ndamishe amaboko yawe Mana yanjye, uhora undengera. Data, nicyo cyatumye Salomo avuga ati, nari umusore none ndashaje, ntabwo nigeze mbona umukiranutsi arekwa.
natwe data mu bise by'amaraso ya Yesu ko twamaze kwizera izo mbabazi, uraza uratwegera uduhereza ubuzima, uravuga ngo mbahaye ubutware n'ubushobozi bwo kwitwa abana bawe Mana. Icyo cyizere watugiriye twari abanyabyaha, twaragugomeye, twaragucumuyeho, icyo nicyo tuzagendana, kikatubera ubuzima Mana, kikatubera ubuzima, ubwo buzima tukagendana nabwo, bukatubera inkomezi, bukatubera akabando k'iminsi. Data wa twese uri mu ijuru, reka ukomeze kubahirwa hagati mu buzima bwacu, kuko data wamaze kutwiyegereza muri ayo maraso y'umwana wawe w'ikinege, muri ayo maraso data wa twese uri mu ijuru. Aho niho dufitiye ubuzima, aho niho dufitiye amahoro, aho niho dufitiye icyerekezo, aho niho turwanyiriza irari rituzanira urupfu, irari rituzanira gupfa. Muri ayo maraso niho turwana, aho niho dukura imbaraga zo kurwana tugatsinda. Oh haleluya, ayo maraso ni meza, amaraso ya Yesu ni meza, yaduhinduye abana b'Imana. Yo amaraso ya Yesu ni meza, yaduhinduye abana b'Imana. Yo amaraso ya Yesu ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana. Yo amaraso ya Yesu ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana. Yo amaraso y'umwami ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana we. Yo amaraso ya Yesu ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana. Amaraso y'umwami ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana we. Amaraso ya Yesu ni meza we. Oh haleluya, amaraso yawe ni meza, yaduhinduye abana b'Imana. Yo amaraso ya Yesu ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana we. Amaraso Yesu ni meza we, yaduhinduye abana. Mana, uko niko tugushimira, uko wagusha imvura y'umugisha, na n'ubu uri kuyigusha Mana, imvura y'umugisha. Natwe turizerera mu mbaraga zayo maraso, ibyiza utugenera umunsi ku munsi, iminsi itandukanye. Data, uko niko tubona umunsi udasanzwe, kuko ubuntu bwawe busaga, imbabazi zawe zihoraho. Data uri mwiza, kandi ubereye mwiza abagutegereje bose, ubereye mwiza abakwiringira Mana. Haleluya, ubereye mwiza abakuri hafi bakwegereza imitima, nawe ukabegereza ubuzima. Redezevo kremeze tutaime tisomando yo rezevo krese Mana data wa twese. Oh haleluya, ko niko wahaye intumwa ubwo bari mu cyumba cyo hejuru i Yerusalemu, ubwo bari bamaze kwiyegereza ubuzima bwawe. Icyo cyari ikimenyetso ko ubahinduriye ubuzima. Hari ubuzima bavuyemo, hari ubundi bagiyemo. Data wa twese ngo bahe ikimenyetso cyo kuvuga urundi rurimi. Oh haleluya, ngo abari aho ngaho batungurwa nuko haza umuriri w'indimi zidasanzwe. Haleluya, umuriri, babona umuriro, indimi z'umuriro, babona Imana, babona ibintu bihindura isura.
nuko abantu benshi barakizwa, bahindukirira ubwiza bw'ijambo ryawe wari waravuganye n'ubwoko bwawe. Data wa twese uri mu ijuru, abatarumva bazumva, abatarabona bazabona, abatarasobanukirwa bazasobanukirwa kuri Imana. Data wa twese rero, ngo biba byiza iyo twomatanye n'ubuzima bwawe ukaduhindura uko ubishaka, natwe Data tukabaho mu cyerekezo gifite intego dufite iki gitondo rero ni ukubana n'ubwiza bw'Imana, ni ukubana n'ubuzima bw'Imana, ni ukubana nawe Kristo mu mbabazi, mu rukundo rw'Imana n'ubuzima bw'Imana bikomatana natwe iteka ryose, mu izina rya Yesu.